ni kenshi cyane ab'uruhu rwera bakomeje kuvuga ko abirabura ari abantu b'ubwenge buke badashobora kugira icyo bimarira hatagize ubagira inama cyangwa ngo bahate inkoni. Nyamara ariko inkuru y'umunyamalawi Lexon Kaira isobanura neza rwose umurava, kudacika intege no kugera ku ntego yawe utitaye ku mvune ndetse n'igihe byagutwara. Lexon Kaira ngiye kugarukaho uyu munsi yavukiye mu gace Kampare, ni mu karere ka Karonga mu majyaruguru ya Malawi, hafi y'umupaka uhuza Malawi na Tanzania. Akaba mwene Timothy Kanyonyo Kaira na nyina Zia Nyakaonga. Ubuzima bw'uyu Lexon Kaira ni inkuru itangaje rwose, ariko ikubiyemo amasomo haba muri Afurika no mu bindi bice byose by'isi ku bamumenye. Lexon Kaira yavutse mu mwaka w'1942, avukira mu muryango wari ukennye cyane rwose muri Malawi, icyo gihe yitwaga Nyasaland. Akimara kuvuka, nyina Zia Nyakaonga yari muto cyane mu myaka kandi arwaye bikomeye, ndetse inzara n'ubukene nabyo ntibyari bimworoheye na gato, ku buryo kurera uyu mwana w'umuhungu byasaga n'ibitari kumushobokera. Yahisemo kujya kumujugunya mu ruzi rwari hafi y'aho bari batuye. Akimara kumuta mu ruzi, uyu mubyeyi yahise yihungira ngo hatagira uhamusanga. Ku bw'amahirwe, umwana yakomeje kureremba hejuru y'amazi. Muri ako kanya haza umuntu aramuroba, ndeba ko ari ukumuroba, amuvana muri ayo mazi atararuhama. Nyuma yo kumuvana mu ruzi, bamusubije nyina Zia Nyakaonga, ahatwa ibibazo birimo no kumunyega, bamubaza impamvu yatuma yijishura umwana akamuta mu ruzi. Uyu mubyeyi noneho yemeye kuguma n'umwana we, ndetse kuva ubwo ahabwa izina rya Didimu, izina rya wa mugezi yari yajugunywemo. Kuva ubwo rero uyu mwana yagize ibihe bigoye cyane. Nta n'umwe mu babyeyi be wari uzi gusoma cyangwa kwandika, bari batunzwe n'isambu kandi nayo nto cyane. Akimara kumenya kugenda, Didimu yatangiye kwigishwa guhinga no kwita ku bihingwa, hanyuma akimara kuba umusore yigishwa guhiga. Impano rukumbi ikomeye ababyeyi be bamuhaye ni ukumujyana ku ishuri. Icyo gihe amafaranga y'ishuri yari munsi y'idolari rimwe rya Amerika ku gihembwe, nyamara kuyabona ntibyoroheraga aba babyeyi. Mu birometero birenga 10 uvuye aho bari batuye, niho yajyanywe kwiga mu ishuri Wenya Mission School. Byari bimugoye cyane rwose ku buryo yari agiye kurivamo, ariko ababyeyi bamwihanangiriza bamubwira ko iyo ngingo agomba kuyibagirwa ndetse akayisiba mu mutwe we. Kuva ubwo ishuri yararimenyereye, ahubwo atangira kuribona nk'ikintu cyiza. Kimwe mu byamutunguye mu ishuri ni ukwigishwa uburyo uyu mubumbe w'isi ari munini cyane, ndetse ahubwo ku by'inshuri ibihumbi Malawi yavukagamo. Ubwo yatangiye kumenya amakuru y'ibibera mu isi, agira ishusho ngari ku miterere yayo. Ibi rero ngo byamufashije kurushaho kwita ku masomo ye, agahorana amatsiko ataratumaga guheka, ntaba ari ubona bukeye ngo yigire ku ishuri. Akimara kumenya kwandika no gusoma, yihutiye rwose guhindura izina rye, kugeza ubwo yitwaga Didimu Kaira gusa. Gukomeza kwitwa Didimu, izina rya wa mugezi yajugunywe makivuka, ngo yumvaga bimuteye ipfunwe kandi akumva ayo mateka adakwiye kumuhora iruhande. Byari ibisanzwe ko abamisiyoneri bahaga abana amazina y'amazungu kugira ngo biborohere kujya babahamagara, nyamara Didimu ngo ayo mazina ntiyayashakaga, kuko yayafataga nk'amazina rusange ku bantu bose. Rimwe mu magambo y'icyongereza yamenya ko arikunda cyane ni leg, ukuguru. Ubwo ngo yahise abona ko afashe ijambo san akaryongera kuri leg, byari guhita bibyara Lexon, nk'uko yari azi n'abandi bitwaga ba Jackson, Dixon, Jackson n'abandi. Nawe ahita avuga ko nta wuzongera kumwendereza amwita Didimu, ati kuva ubu nitwa Lexon. Iri zina kandi isi yose yari igiye kuzarimumenyeraho mu bihe bya vuba. Nyuma yo guhindura izina, yakurikijeho kwihitiramo itariki y'amavuko, kuko nta muntu n'umwe wari uzi neza itariki yavutseho, yewe n'ababyeyi be ntayo bari bazi. Yari afite amakuru ko yavutse basarura imyaka ubwo muri Nyasaland y'icyo gihe Malawi y'ubu, ni mu mezi y'ukwa gatanu cyangwa ukwa gatandatu. Yihitiyemo itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu. Yarangije amashuri abanza afite amanota meza cyane rwose, yoherezwa mu ishuri Livingstonia Secondary School ryari rifite ikivugo cyangwa se moto igira iti I will try, bisobanura ngo nzagerageza. Iki kivugo cyangwa se intego nzagerageza yabaye kugerageza kuri Lexon Kaira, ku buryo yumvaga nta kintu na kimwe atashobora. Yiyumvishaga ko nta kintu agomba gutinya kugerageza, byakwanga kongera akagerageza, nabwo byakwanga akongera akagerageza, byakwanga nanone akongera akagerageza kugeza byemeye cyangwa se bikemera ku kigero runaka, cyangwa se byakwanga burundu akagerageza ibindi. Yakundaga gusoma cyane. Mu nkuru zabanje kumushimisha ngo harimo inkuru ya Booker Taliaferro Washington,
wavutse ari umucakara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko akaza kuba umwarimu wamamaye cyane nk'impirimbanyi y'uburenganzira bw'abirabura. Mu bihe bya Lexon Kayira, Malawi yari ikiri Nyasalande itegekwa n'Abongereza. Ubwo Lexon Kayira nawe yahise yiyemeza kuzaba umwarimu ariko agisoza amashuri ntiyabyemerewe kuko ngo yari akiri muto mu myaka. Yari afite imyaka 16 gusa. Iba ariko ntibyamuciye intege, yahise yiyemeza gukurikira inzozi ze kuri benshi zasaga n'izidashoboka. Yashakaga gukomeza kwiga kandi agashaka kujya kwiga muri kaminuza zo mu mahanga byanze bikunze. Kuri we kwiga iwabo muri Malawi ngo yumvaga ari bito cyane, ariko warebaho yakuraga icyo cyizere cyo kujya kwiga mu mahanga ukahabura. Aha mu mahanga nibura, sino mu bihugu bihana imbibi na Malawi, sino ku mugabane wa Afurika nibura, yewe ngo nta nubwo ari mu Bwongereza cyangwa mu Burayi bwose, aho hose ntiyahashakaga. Kuri we ngo yagombaga kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu Lexon Kayira yafataga nk'icy'ubwigenge no kwishyira ukizana. Aha ngo niho yagombaga kujya kwiga akazagaruka muri Malawi gufatanya na bene wabo kurwanya ubukoloni. Byari inzozi zisa n'izidashoboka. Kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku mwana w'umwirabura mu myaka y'1950. Nta nubwo byari inzozi gusa, ahubwo byari ubusazi. Lexon Kayira yibaza ukuntu muri ibyo bihe igihugu cye cyari gifite abantu 22 gusa barangije kwiga kaminuza, noneho muri abo bose hakaba nta n'umwe wabashije kwiga muri Amerika. Yahise yumva ko agomba kubabimburira akaba uwa mbere w'umunyamarawi ugiye kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyamara mwibuke, iwabo bari abakene cyane rwose, bakeneye ahubwo gufashwa kubona amaramuko. Aho yarangirije ayisumbuye muri Livingston ya Secondary School, nta buruse yahakuye ngo tuvuge ko ariyo yari kugenderaho nibura. Inzozi za Lexon Kayira zari nk'ubusazi rwose. Amafaranga yari kumugeza muri Amerika se, ubundi iyo yari kuyavana hehe ko no kwigeza ku murwa mukuru wa Malawi bitari kumushobokera. Icyaje gutungura abantu rero kigatuma ahubwo bose bamufata nk'uwasaze burundu, ni icyemezo yafashe cyo kugenda n'amaguru akava muri Nyasaland Malawi y'iki gihe akagera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abaturanyi barasetse barihirika, benshi bagirira ababyeyi b'impuhwe rwose bati birababaje kuba mwaravunitse mwigisha uyu mwana none akaba asoje amashuri yarasaze burundu. Ubwo Lexon Kayira yari afite imyaka 16 gusa. Nta kintu n'iki na kimwe cyashoboraga gutuma yisubiraho ngo ahindure icyemezo yari yafashe. Yahise afata itariki azatangiriraho urugendo rwe yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahitamo itariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 mu 1958. Yarasezeye rwose nta mikino atangira urugendo rwe n'amaguru. Ababyeyi be kimwe n'abandi baturanyi baramusezeye bati nimumureka agende, n'ubusanzwe yarasaze rwose, mu minsi mike azagaruka inzira yaramuhotoye. Lexon Kayira yari yarize neza ikarita ya Afurika ndetse n'iy'isi yose. Ubwo yagombaga guhaguruka muri Malawi akagenda ibihugu byinshi kugeza ageze Port Said cyangwa se Alexandria mu Misiri. Aha ngo yagombaga gushaka uburyo bwose yabona akazi kuri bumwe mu bwato bwerekezaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akazajyana nabwo. Mu byo uyu musore yitwaje mu rugendo rwe harimo agashoka gato ko kugenda tema ibyatsi, ibihuru n'ibiti byari mu mayira kugira ngo akomeze urugendo. Ibiribwa byari kumutunga nibura iminsi 5. Yitwaje kandi karita ya Afurika ndetse n'iy'isi. Yitwaza igitabo cy'iyobokamana gisanzwe ariko yitwaza na Bibiliya. Yagiye kandi yitwaje agapira gashaje k'ishuri yizeho kari kanditseho cya kivugo cyangwa ya ntego I will try, nzagerageza. Uyu musore yari agiye kwambuka Afurika yose yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta n'inkweto yambaye kuko ntazo yagiraga. Yagombaga kunyura mu mashyamba y'inzitane. Nta mihanda nk'iyi tubona ubu yari iriho henshi ku mugabane wa Afurika. Yageze Mwanza muri Tanzania mu kwezi kwa 7 umwaka w'1959. Ahamara amezi 6 akorera amafaranga ngo abone noneho itike izamugeza i Kampala muri Uganda akoresheje gari ya moshi. Tariki ya 19 Mutarama mu 1960 nibwo yasesekaye i Kampala. Nta cyangombwa cyamurangaga na kimwe yagiraga. Atangira kwiyoberanya kugira ngo arebe ko yavaho gari ya moshi yari imusize. Yivanga mu murongo w'abanyeshuri bahambagarwaga kugira ngo batambuke bajye kwiga, yinjira cyo muri Kampala. Nubwo yarageze i Kampala muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yifuzaga kujya hari hakiri kure cyane bishoboka. Ngo yarebye ku ikarita areba ahantu hose amaze kugenda, abona ko gusubira inyuma bitagishobotse ko ahubwo agomba gukomeza. Icyakora ngo yarebye urugendo rusigaye atangira kwibaza rwose icyamushoye muri uru rugendo. Yongera kureba kuri wa mupira ahari handitse ikivugo kigira kiti I will try.
nzagerageza. Nawe asubiramo iryo jambo inshuro nyinshi ati nzagerageza, nzagerageza, nzagerageza. Lexon Kayera yagumye Kampala akora ibiraka bitandukanye ari nako akusanya amafaranga azamwerekeza mu Misiri. Rimwe ari muri Kampala ngo yagiye mu isomero ashaka amakuru arebana n'uburyo bwo kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uvuye ku mugabane wa Afurika. Yafashe inyandiko ziriho urutonde rwa za kaminuza zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashoboraga kwakira abanyeshuri bavuye muri Afurika. Iyo yaguyeho bwa mbere ni Skagit Valley College yo muri Washington, nyuma yo kuzuza ibisabwa byose yisubirira gupagasa. Mu byumweru bike yarasubijwe mu ibaruwa imwemerera kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yishyurirwa byose. Iba ariko byashobokaga ari uko abashije kwigeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nta tike yari afite cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose cyari kumugeza muri Amerika. Ngo yumvaga ko ari ikibazo kitoroshye, ariko akizera neza ko nta kintu na kimwe kizatuma atagera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo yige. Kumwemerera kwiga noneho byongeye yishyurirwa byose byamusabaga kujya muri Sudani kuri ambasade ya Amerika kuba ariho afatira visa. Yongera gufunga imizigo ye yose arita amaguru yerekeza Khartoum muri Sudani. Uru rugendo rwari ruku by'inshuro ebyiri urwo yakoze aviwabo muri Malawi agera i Kampala. Kugera ku munsi yakandagiriye i Khartoum muri Sudani imyaka ibiri yari ishize neza kuva avuye iwabo muri Malawi. Yarahageze yinjira muri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitamugoye. Abadiplomate b'Abanyamerika bakimukubita amaso bagize ngo ni inkuru yo muri filimi bareba. Umwana w'umuhungu wari uvuye mu cyaro cya Nyasaland muri Malawi yubu wihaye inzira n'amaguru akurikiranye inzozi zasaga n'izidashoboka akagera i Khartoum nta modoka cyangwa indege ateze. Bahise bamwicazaho baterefona muri kaminuza ya Skagit Valley College yemeye kumwakira, bemeza ko bamutegereje i Washington. Bahise bamushakira ibyangombwa byose bamwuriza indege yari ikurikiyeho yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Cyo wari umunsi w'igitangaza mu buzima bwose Lexon Kayera yabayeho. Imvune n'umunaniro byose yaciyemo byari bimugejeje ku nzozi yaharaniye kuva kera. Yamaze imyaka ibiri mu nzira, yanyuze mu bihugu bine ahigira indimi umunani. Ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 mu 1960 mu bukonje budasanzwe, Lexon Kayera yakiriwe ku kibuga cy'indege ahahurira n'umuryango w'Abanyamerika wagombaga kumwakira no kumucumbikira mu bihe yari kuba yiga. Agisesekaraho bose baratunguwe, abandi bararira nyuma yo kumva ikiguzi byasabye uwo mwana w'Umunyafurika kugira ngo abashe kugera ku ishuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa. Yahise ahinduka icyamamara ako kanya. Kuva i Washington, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose nta muntu utarifuzaga guhura na Lexon Kayera. Nyuma yo kurangiza amasomo muri Skagit Valley College, Lexon Kayera yagiye kwiga muri kaminuza ya Washington ahakura impamyabumenyi muri politiki. Muri iyi kaminuza mu 1965 yasohoye igitabo kivuga ku buzima bwe akita I Will Try, nzagerageza. Cyaraguzwe cyane ndetse kirakundwa cyane ndetse na ubwe aramamara. Lexon Kayera yakomeje kwiga noneho yerekeza no mu Bwongereza. Nyuma yashatse kugaruka muri Malawi, ariko Perezida Kamuzu Banda wayoboraga Malawi icyo gihe aramwangira. Lexon Kayera yari igihangange cyane, yari yarize cyane kandi benshi baramufashe nk'urugero mu isi yose, ariko bikaba akarusho mu gihugu yavukagamo cya Malawi. Yumvikanye kenshi anenga ubutegetsi bwa Kamuzu Banda, kandi ibi Kamuzu nawe ntiyabikundaga. We yumvaga Lexon Kayera agarutse mu gihugu bitari kumugwa amahoro, ahitamo kumubuza burundu. Lexon Kayera yigumiye mu Bwongereza akomeza kwandika ibitabo byinshi. Yapfuye tariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'2012, ashyingurwa i Londres mu Bwongereza.